Mukinye match ya Vitalo muranganyije, ni match mu by'ukuri nkamwe mwabonye gute muri rusange? Ni match nziza yo kugira ngo turebe urwego turiho ubu ngubu. Urebye tumaze hafi ibyumweru 2 turi kumwe, navuga ko ni urwego rwiza. Amerere yabayeho ni twebwe twatanze, navuga ko ari twe twatanze nyine amakwazo yavanye mu gitego, ni gukosora kuri match zikurikira kandi biradufasha kureba aho duhagaze. Hanyuma Abdul, turi kubona hajya haba amareri haba ku muzamu Tamale, haba no ku bakinnyi individuel muri rusange. Umutoza ababwiye ko mugiye gukosora cyangwa se mugiye gukora iki kugira ngo muzagere kuri Rayon Sports Day cyangwa se no kuri Super Coupe ibintu umwuka ari mwiza cyane, haba mu kibuga hagati ndetse no mu bafana muri rusange? Nk'uko nari mbivuze, ni match yo kwipima ko tumeze, ni match yo kureba amakosa twakoze, ntitwongeye kuyakora kuri ku ma match, haba Mikare, haba Super Coupe, haba na shampiyona. Donc navuga ko ni match ya mbere dukinye kuva na international, ni match international dukinye ya mbere turi nka groupe nshyashya. Ndakeka nta nubwo ari paka coach avuge, donc umukinnyi ku giti cye ni ukwisubiraho amakosa yabayeho, atongera gusubiraho. Kapiteni w'ikipe ni umutoza mwabonye gute muri rusange, umutoza mushyashya? Ni umutoza ushaka gutsinda, ni umutoza ufite umuhate, ni umutoza ushiraho abakinnyi umuhate uko bishoboka kose 100%. Donc turi kugenda tumumenyera. Asante sana. Murakoze.